Reka tubasuhuze kandi tubashimira mwese abadukurikira muri hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye cyane cyane mwe mwumva ururimi rw'ikinyarwanda kuko ari rwo rurimi tuvuga. Ni kwihumure TV. Reka nshimire ababanye natwe mu bihe byatambutse abamaze gukora subscribe ku channel yacu Ihumure TV muhabwa umugisha n'Imana. Hanyuma nawe utarayikora uyikoze kugira ngo bwibuze dusangire byinshi tubagezaho muhabwa umugisha kubwo gutekereza gufatanya natwe. Hanyuma kandi urabona inzogera ku ruhande nayo uyikandeho kugira ngo noneho uje ubonera makuru kugiye cyangwa se ibiganiro kugiye igihe tubikugerezaho. Sibyo gusa rero, niba ukunze ibiganiro tukugezaho ukande like, hanyuma kandi uduhe ibitekerezo nshuti yanjye, duhe ibitekerezo hasi muri comment. Niba ari ijambo ry'Imana wandike amen, cyangwa se niba wagaye uvuga uti ndagaye, niba wishimye uvuga uti ndashimye, biba byiza kandi nanone. Hanyuma kandi niba hari ikibazo wifuza kubaza turagusubiza kugira ngo urusheho gusobanukirwa byinshi kubyo tukugezaho. Hanyuma inkunga ikomeye tugusaba no gusangiza benshi ubutumwa tubagezaho cyangwa se ibiganiro tubagezaho. Akihumure TV tubagezaho ijambo ry'Imana, bakoze Imana batandukanye babwirize ijambo ry'Imana. Akenshi iyo tujya kuri YouTube harugo tuba tugiye mu bintu bitunezeza, entertainment, comedy n'ibindi byose bishobora gutuma twishima twumva turuhutse mutwe cyangwa tugasika, ko none hari umwanya nanone ukeneye kugira ngo ubugingo bwawe bwakire amagambo y'Ihumure. Bibiliya ivuga iki ku buzima bwanjye? Bibiliya ivuga iki ku mibereho yanjye? Ese Bibiliya ivuga iki ku buhanuzi ngenda nakira buri munsi? Bibiliya ivuga iki ku buzima bwanjye nyuramo cyangwa se mu byo ndimo ndacamo muri iki gihe? Ugenda byibisobanukirwa ugeze ku Ihumure TV. Imana ibahe umugisha rero kandi Imana ibagirire neza, ntimubure gukomeza kubana natwe no gusangira natwe byinshi tubagezaho. Ni karibu noneho kugira ngo tuze gusangira ikiganiro twateguriye uyu munsi. Uraje umbwire ngo ni ryari isezerano riba ritagifite umumaro? Ubusa niba uzashaka ufite imyaka 60 uyu munsi ufite 25, abo bantu uzabarera ryari, baziga ryari, bo bazagucungura ryari? Mutima utinda kumva, nimbe n'amatwi, wenda amatwi bicamo naho byanyura mukunda ariko byaciye, ariko umutima uratinda. Yesu ahabwa icyubahiro. Yewe nabwiye abantu nabwiye ngo Satani ni umugome, ukuboko kumwe agufatisha bombo, ukunda akagufatisha inyundo, akaguhereza bombo kanyunguta, ukundi kuboko gufite inyundo urangiza bombo yagutikuye inyundo. Wambabariye ibyo ugiye gukora ukayoboza Imana. Wambabariye etaje ugiye kubaka ukayoboza Imana. Wambabariye akazi ugiye kujyamo ukayoboza Imana. Wambabariye urushaka ugiye gushaka, yego fiance aragukunda, yego rwose nta kibazo, ariko wayoboje Imana ikakubakira ibifatika, wayoboje Imana ikakubakira ibintu bikomeye. Ezra ngo biyiriza ubusa ku mugezi ahava, ngo bafata iminsi 3 yo gusenga, iyi minsi 3 basenzemo ngo Imana yemera kubumvira. Wakwemvise Imana, Imana mugahagararana, wabwiye Imana umva uri umusore mwiza, uri umubyeyi mwiza, uri umugabo mwiza, ufite icyubahiro. Icyubahiro ufite wemvise Imana ukayibwira, ukamera nka Dawidi basi ukavuga tuwite, ni wowe wangejeje aha, ni wowe wangejeje kuri ibi, ni wowe wampaye bano bana, ni wowe wampaye kano kazi, ni wowe wampaye kuyobora aba bantu, none Uwiteka ndakwemvise ngwino umfashe. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana mu Bami ba kabiri, turahera ku bice birindwi, ibice birindwi turahera ku murongo waho wa mbere, turaza gusoza n'umurongo waho wa karindwi. Imana iduhana umugisha by'ukuri koko, ndumva Imana iri mu kubaho kwacu. Hari umuririmbyi sinibuka arindi yaravuze ngo twibutse iminsi ya kera ngo tukuramburiye amaboko. Abanyarwanda, twibutse iminsi ya kera turamburiye Imana yacu amaboko, twibutse iminsi ya kera tuyihaye icyubahiro. Buri muntu wese aho uri n'ibyo urimo, ujye ugira umwanya wo kwibuka ibyo Imana yakoreye ubugingo bwawe. Ubushize narabwiye ngo Satani nakwereka ibitagenda, nakwereka ibiri imbere yawe nk'imisozi, uzamwereka ibyo Imana yakoze, uzatsinda. Tudatsinze, reka dusome ijambo ry'Imana muri icyo gitabo cy'Abami ba kabiri, ibice birindwi, umurongo waho wa mbere, turaza gusoza n'umurongo waho wa karindwi. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo umutwe w'amagambo uravuga ngo Elisa ahanura yuko bagiye gukira. Amen. Elisa yahanuye mu gihe cye, natwe turi abahanuzi mu gihe cyacu, ndetse aka kanya nanjye ngiye kuguhanurira mu izina rya Yesu, kandi ngiye kuguhanurira yuko ugiye gukira.
ni ku Imana yantumye. Ijambo ryarambwiye ngo nta wavuga atabwirijwe n'umwuka w'Imana. So rero niba tuvuga nuko tubwirijwe n'umwuka w'Imana. Kandi iby'umwuka duhaye nibyo duha abantu. Kandi iby'umwuka avuganye natwe nibyo tubwira abantu. Haranditse ngo Elisa ahanura yuko bagiye gukira. Elisa aravuga ati nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uwiteka avuze ngo ejo nk'iki gihe ku irembo ry'i Samaria indengo y'ifu y'ingezi izagurwa shekeli imwe, kandi indengo ebyiri za sayiri nazo zizagurwa shekeli imwe kabiri. Ariko umutware umwami yegamiraga asubiza uwo muntu w'Imana ati mbese naho Uwiteka yakingura amadirishya yo mu ijuru bene ibyo byabaho? Aramusubiza ati uzabirebesha amaso ariko ntuzabirya. Gatatu havuze ngo ababembe bagarukanira abandi inkuru z'agakiza, kandi ubwo hariho abagabo bane bababembe bari ku irembo baravugana bati iki twicaza aha kugeza aho tuzapfira ni iki? Ariko twavuga tuti twinjire mu murwa kandi inzara iwurimo twawugwamo, kandi nidukomeza kwicara hano gusa nabwo turapfa. Nuko noneho nimuze dukeze ingabo z'Abasiriya, niba dukiza tuzabaho, niba twica hose ni ugupfa. Mukabwibwi barahaguruka bajya mu rugerero rw'Abasiriya. Bageze aho urugerero rw'Abasiriya rutangirira basanga nta muntu ururimo. Gatandatu kuko Uwiteka, haleluya, kuko Uwiteka yari yumvishije ingabo z'Abasiriya ikiriri cy'amagare n'icy'amafarashi n'icy'ingabo nyinshi, bituma bavugana bati yemwe umwami w'Abasiriya yaguriye abami b'Abaheti n'abami ba Egiputa ngo badutere. Baherako barahaguruka nimugoroba hari mukabwibwi bata amahema yabo n'amafarashi yabo n'indogobe zabo uko urugerero rwakabaye barahunga ngo badashira. Nakira ijambo ry'Imana. Mana turagushimiye, uri Imana iriho yahozeho izabaho. Abakwiringiye ntibajya bakorwa n'isoni, abakwiringiye uba mu ruhande rwabo, abakwiringiye mwami Imana uraza ukabamara umubabaro. Dufatikanije n'abantu mwami bateze amatwi iki kiganiro, iri jambo ryawe, kuvuga yuko uri Imana, kuvuga yuko uri umutabazi w'ibihe byose, kuvuga yuko uri Imana. Haleluya. Mwami twifatikanije n'isi yose n'abanyarwanda, buri muntu wese uteza amatwi, turavuze ngo icyubahiro ni cyawe. Uko waruri ejo, uko waruri mu bihe byashize, n'uyu munsi ni kuri, kandi n'ejo niko uzahora. Uwiteka Imana tuguhaye ikaze na karibu muri iki kiganiro, kugira ngo umuntu wese ugiye kumvira ijambo ubugingo bwe buhinduke buzima, abari bihebye bahembuke. Uwumvaga mwami Imana abuze solution, uwumvaga mwami Imana ari muri no man's land, uwumvaga mwami Imana nta gisubizo na kimwe afite, ijambo ryawe rimuzure. Dawidi yavuze ijambo rikomeye, aravuga ngo iki nicyo kimara umubabaro, ngo nuko mu makuba yanjye ijambo ryawe ryanzuye. Mana ijambo ryawe burya rijya rizura umuntu akabaho. Natwe twarazutse, wagize neza, warakoze. Hamwe n'ibyo rero nyakubahwa Imana, humugisha umuntu uteza amatwi iki kiganiro, humugisha umuntu uteza amatwi ijambo ryawe, kandi mwami Imana umwuka wera wakoraga ibitangaza kera na n'uyu munsi akababikora, amanukire muri iri jambo akize ubugingo bw'uwari upfuye, akize ubugingo mwami bw'uwari wicaye hamwe n'aba babembe, avuga ngo reka twicare twipfire, umwigishe guhaguruka mwami. Urakoze kuri Imana iri kumwe natwe, kandi mu mwanya tugiye kuba tuganira ijambo ryawe, umwuka w'Imana abe kuri twe. Ntacyo dufite, nta nabo turi bo tutagufite, burya nta nicyo twashobora, ariko uhagararanye natwe Uwiteka Imana, bizi neza ku buzima bwacu bwagenda neza. Urakoze bana, natwe
mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha bene data. Turi kuri iri jambo cyangwa se kuri kino kiganiro kivuga ngo iyicara kuri ya ntebe iravuga ngo dore byose ndabihindura bishya. Ariko noneho tugiye kuganira kuri teme cyangwa kuri topic ivuga ngo ninde Imana iba mu ruhande. Ninde Imana iba mu ruhande. Already niba hari uw'Imana iba mu ruhande, hari n'uwitaba mu ruhande. Eh, burya hari abantu Imana itaba mu ruhande. Uri bugira amatsiko nabwo tuzabiganiraho kuko ni ijambo ry'Imana. Ninde Imana iba mu ruhande. Muri uyu mugoroba ninde Imana ibaye mu ruhande. Muri uyu mugoroba ninde Imana igiye guhagurukana nawe. Muri uyu mugoroba ninde Imana irimo gutekerezaho ikavuga ngo noneho uyu we turahagararana. Haleluya. Dusomye ijambo ry'Imana ritubwiye ku makuru twese tuziranyeho cyangwa se tuzi abenshi mu ijambo ry'Imana. Mu gihe Abisirayeli igihe cyose iyo babaga bagomeye Imana bakajya kuramya izindi mana, bakajya kubararira ibigirwamana, Imana yarabacyahaga. Kandi gucyaha kw'Imana, Imana yahagurutsaga amahanga barusha gukomera, hanyuma Imana igasa nkaho iciye intege Abisirayeli, hanyuma ya mahanga akabanesha kandi bigakunda. Ahangaha rero icyo ijambo ry'Imana rivuga mu gihe cy'umuhanuzi Elisa, Abisirayeli n'ubundi bagomeye Imana, hanyuma Imana ihagurutsa Abasiriya bagota umurwa, bagota i Samariya, barahagota abantu nibinjira, abantu nibasohoka, abantu inzara irabarya kuko ntibemererwaga kujya guhaha, barya ibyo bari bafite birashira, barya amatungo arashira, barya ibyo kurya birashira, bagera ku rwego barya amahurunguru nayo arashira, bagera ku rwego noneho batangira kurya abana babyaye. Kubera iki? N'ubundi iyo utaye Imana, iyo ubaye kure y'Imana irakurekura, kandi yikurekuye ikintu cyose nicyo witaga igisuzuguritse, nicyo witaga ikintu gitoya kikugiraho ububasha, kuko icyo gihe uba uhagaze wenyine, Imana isa nkaho yaguteye umugongo. Ariko iyo wongeye ukagarukira Imana, ukongera ugaca bugufi, ukabwira Imana ngo naragutaye, ukabwira Imana ngo narakuretse, none Uwiteka ngarukira, iri mu ijuru n'inyembabazi irongera ikakugarukira, irongera imbabazi zikaza ku buzima bwawe, ikegezayo cyane ababisha bawe. Imana ni nziza. Imana ni umubyeyi. Imana ni urukundo. Nyankunda kumva abantu benshi bakunda kuvuga ngo ubuse ngo none ngo Imana ngo ihana ngo Imana ngo ikubita ngo bwese ngo yaba ari Imana. None se niba uri umubyeyi ubaye ufite abana, wamureka umwana agakora ibyo ashaka, rata buriya numucyahe ngo agaruke mu murongo. Ni Imana nuko nguko ibana nabikunda. Kandi iyo usomye ijambo ry'Imana avuga ngo abo nkunda ndabacyaha nkanabahana n'ibihano. Hanyuma tugarutse ku ijambo ry'Imana, Abisirayeli bagomera Imana. Mu kugomera Imana kwabo, Imana isa nkaho ibateje Abasiriya barabagota. Ntabwo ndibuze kuvuga ibintu byinshi kuri bano Basiriya bitewe n'uko tuba dufite igihe kibaze. Aba Basiriya ngo baraza bagota umurwa wose w'i Samariya. Aba Basiriya mu mazu yabo aho navuga ngo bakambitse ingabo z'Abasiriya ngo bakajya bakora stock, ubundi abantu abahanga bajye bavuga yuko ngo bakoraga stock y'imyaka ijye irenga 18 ngo mbese bo icyo bari bashinzwe ni ukugira ngo hatagira umwisirayeli usohoka, hatagira ndetse n'uvuye hanze winjira, ubundi aba Basiriya stock bazikoreragaho. Kandi mwumve aho amazu yabo ari cyangwa se ya mahema y'ingabo igose zigose umurwa, ni ukuvuga ngo buri hema cyangwa se buri kazu k'ingabo kabaga karimo stock,
aho hantu hose bari barashyizemo stock ishobora kuzamara nk'imyaka 18 cyangwa irenga nubwo ngo bari barastotse abisraeli zari kabarya abasiriya bo nta kibazo bari bafite kimibereho hanyuma abisraeli baramanuka bagera ku rwego rwo kurya abana babyaye hanyuma icyateraga ibyo byose nuko abisraeli bari bararetse imana bari baragomeye imana bari barateye umugongo imana bari barafashe iby'imana ize barabisuzugura nibabiha gaciro imana rero aho kugira ngo ihombe ubwoko bwayo ishaka uburyo bwose yacamo kugira ngo bayigarukire ibateza abasiriye imana itugirire neza aho hantu harimo icyigisho gikomeye iyo utaye imana nayo ubwayo kuko itaguhomba hari ibintu bisa nk'ibigize ububasha ku buzima bwawe ariko igarukiye imana bya bintu byari bigufiteho ububasha ibiri ukuri imana irongera ikaguha imbaraga zo kubigiraho ububasha oh haleluya muri uyu mugoroba uyizere ko ibyari bigufiteho ububasha ibyari bikugizeho ububasha ibyari bitsikamiye ubuzima bwawe imana iguhaye imbaraga zo kubigiraho ububasha kandi nugarukiriye imana yacu ibyo byakurushaga imbaraga ibyo warebaga nk'imisozi miremire imana iraguhereza imbaraga zo kubigiraho ububasha mu izina ry'umwami wacu Yesu hanyuma abisiraeli babaho babuze igisubizo barwanye barwanisha ibitekerezo byabo bibaza icyo gukora babura icyo gukora kera hatambutse igihe nibuka yuko babana n'umuhanuzi haleluya nanakubwira ngo nukajye wibuka yuko abakozi b'imana bariho ari uko byakuyobeye wabuze inzira ubundi imana wagatangiranye nayo mu buzima bwawe bwa buri munsi nushaka imana kuko imiryango yafunze ubuzima bw'umukristo ubuzima bw'umuntu wubaha imana ubuzima bw'umuntu wemera imana ntabwo abanishwa nayo n'ibihe bibi arimo ahubwo abanishwa nayo ubuzima bwe n'ubw'imana ubundi buba bugomba umunsi ku wundi uba ukwiriye kuba uri umuntu imana yareba ikishimira numva nakubwira ngo ubwira mugenzi wawe ngo imana idushoboze imana iduha imbaraga imana ihabwe icyubahiro Yesu ashimwe cyane abisiraeli babuze igisubizo bibayobeye bicaye baraho bibuka yuko mu isiraeli hariyo umuhanuzi bibuka yuko Elisa ari aho hantu ngo barangije baramuhamagara haleluya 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 hari abantu bagiye kwibuka yuko uri aho ngaho hari abantu bagiye kwibuka yuko burya noneho uhari na ka kazi wagashobora na ya nama wayitanga mbese hari uburyo ugiye kwibukwamo hari uburyo ugiye gutekerezwamo imana ihabwa icyubahiro imana yohereje marayika imana yohereje marayika kugira ngo amanuke nawe ashire mu mitima y'abantu ko bakwibuka imana ihabwa icyubahiro mpamvu tuvuga abantu igihe kinini nuko imana ntishobora gukora idakoranye n'umuntu kandi n'umuntu muzima ntiyakora adakoranye n'imana iyo akoze wenyine hari ibitagenda hari ibyo atageraho akora wenyine nyine shobora kubaka ibintu binini wise binini cyane kuko uri wenyine bigasenyuka ariko wishingikirije imana haleluya wishingikirije imana wishingikirije ishobora byose wishingikirije imana nyamana imana yakubakira umva imana yakubakira ibintu abadayimoni batazasenya ikindi gihe hari ijambo tuzaganira ku mugaragu w'imana Ezira ngo yageze ku mugezi ahava ngo avuye mu bihugu by'abamedi n'abaperesi kwa kuro afite urwandiko rw'inzira yahawe na kuro bafite ifeza n'izahabu ariko bageze ku mugezi ahava atekereza kabiri nk'umunyabwenge atekereza kabiri nk'umuntu mukuru atekereza kabiri nk'umuntu ubanye n'iyi mana aravuga ngo nitwishingikiriza ko dufite inzandiko nitwishingikiriza ko dufite ifeza n'izahabu ariko nitwemvite imana niturarika imana ngo ize tubane
bizasoza ibi bintu tugiyemo ntaho bigeze. Ngo bageze ku mugezi ahava ayo magambo ari mu bice 8 were ku murongo wa 23 cyangwa se 21. Ngo ategeka kwiyiriza ubusa ku mugezi ahava. Ngo bayobozi Imana, haleluya, ariko Mana wambabariye ibyo ugiye gukora ukayobozi Imana. Wambabariye etaje ugiye kubaka ukayobozi Imana. Wambabariye akazi ugiye kujyamo ukayobozi Imana. Wambabariye urushaka ugiye gushaka, yego fiance aragukunda, yego rwose nta kibazo, ariko wayoboje Imana ikakubakira ibifatika, wayoboje Imana ikakubakira ibintu bikomeye. Ezra ngo biyiriza ubusa ku mugezi ahava, ngo bafata iminsi 3 yo gusenga. Iyi minsi 3 basenzemo ngo Imana yemera kubumvira. Wakwemvise Imana, Imana mugahagararana, wabwiye Imana umva uri umusore mwiza, uri umubyeyi mwiza, uri umugabo mwiza, ufite icyubahiro. Icyubahiro ufite wemvise Imana ukayibwira, ukamera nka Dawidi basi ukavuga tuwite, ni wowe wangejeje aha, ni wowe wangejeje kuri ibi, ni wowe wampaye bano bana, ni wowe wampaye kano kazi, ni wowe wampaye kuyobora aba bantu, none Uwiteka ndakwemvise ngwino umfashe. Urebe ko na iryo sezerano ritazakomera, urebe ko icyo nakwita ubwo bwami ko butazakomera. Imana ihabwe icyubahiro. Nigarukire ku ijambo ry'Imana, bibuka yuko Elisa ahari, bamuhamagara ariko bageze ku rwego rwo kurya abantu. Elisa bamuhamagaye bamaze kurya abantu, ariko se mita nibaza ikibazo, kera na kare batari barya abana ko yari ahari yo bamuhamagara, kera na kare batari barya amahurunguru ko yari ahari yo bamuhamagara. Ubundi ku Imana ihari wayihamagaye utaragera ku rwego ha handi, noneho uhamagara ari mbuzu ko ngira. Yesu ahabwe icyubahiro, Yesu ahabwe icyubahiro. Oya, wihamagara Imana kuko nyine ushobora kuyihamagara byagucanze wumva neza neza. Niyo tuvuga ubutumwa bwiza, tubwira abantu Imana y'imbabazi, kandi niko kuri. Ariko kera na kare yuyihamagara, ubu ugiye kuyihamagara ari uko wabonye urwandiko ruva mu rukiko ruza kukubwira divorce. Kera na kare yuyihamagara ko yari ihari, kera na kare yuyihamagara. Ayi, Imana idufashe. Haleluya, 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 haleluya. Imana ni nziza, iyo ihamagaye kare umva yubaka ihereye muri foundation, ihereye hasi, ihereye muri fondasiyo, ihereye aho. Iyo uyihamagara, uyihamagara ari uko byanze. Ababisirayeli babonye bashize ibibazo bivutse. Imana idufashe. Yo ngo bahamagara Elisa, n'ubundi kandi disi yarahari. Yesu ashimwe cyane. Isi nigushuke, isi ukuntu iteye, nyankunda kuvuga ngo umva, saba ubwenge buvuye mu ijuru, uzashobora gushofa isi, uzashobora gushofa ubuzima. Umva, uzashobora kubaho muri sosiyete kandi ubeho nk'uko ubishaka. Yesu ahabwe icyubahiro. Njyewe nabwiye abantu, nabwiye ngo Satani ni umugome. Ukuboko kumwe agufatisha bombo, ukundi akagufatisha inyundo, akaguhereza bombo ukanyunguta, ukundi kuboko gufite inyundo urangiza bombo yagutikuye inyundo. Rero iyo twegereye Imana hakiri kare, iduha ubwenge. Haleluya, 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 haleluya. Hari ibitagushuka, hari ibitagukurura, hari ibyo utambutse amaso, hari ibyo hari ahantu ureba, hari ibyo Imana ikwereka bitari byaba. Umva, ni ku ijambo rivuga ngo ibya kera nibimubyibuke, n'ibyashize mwe kubyitaho, dore ngiye kukwereka, ngiye gukora ikintu gishya. Mbese ko kigiye kwaduka ntuzakimenya. None se Imana yavuga ngo nzaharura inzira mu butayu, ntembeshe imigezi mu kidaturwa. Hanyuma Satani akakubwira ngo wowe rero urabona buriya ni igipindi cy'abarokore, abapasiteri babizi ko baranabeshya, ni igipindi hata buriya ufasheho kukamugi, wisha ibitekerezo, wisha ibintu byinshi. Ejo Satani agiye kukwicira ubwenge, narangiza kwangize bisoze urangiye. Nigeze kumva umuntu
sorry umuntu yicaye kuri kureti ya mitsingi cyangwa se yiyindi nzo amasaha 28 arimo anywa arimo araspending aratakaza yamara gutakaza nubwonko burahahurira n'ikibazo no mu buryo economically nabwo araza kugira ikibazo ariko wa muganiriza gahita kubwira ngo abantu basenga n'abaginga umva gusenga kwaturinze imbaraga z'abadayimoni gusenga kwaturinze imyuka beniyo gusenga kwatumye tuba abagabo nyabagabo gusenga kwaduhaye agaciro haleluya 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 gusenga kwaduhaye agaciro umva ukagira umujinya ukararwekenya amenyo nta n'umuntu mwanavuganye wenda umuntu mwatonganiye iyo umujinya ukahutura umugore n'abana ngo buriya nguragahitinga defense nguragira ngo bakwemere naho satani arimo arakwicira umuryango muri sisiteme ariko mwami Yesu Imana iduhereza ubwenge umva winjira mu nzu ibintu bikihinda umva buri kimwe cyose cyo mu nzu kikamenya kwaje urahagera ukandagira amasano kandagira ibiki urakumi umujinya wakuye hirya iyo ibintu wakuye hirya iyo urabitura aho ejo bya affecting abagukomokaho ejo bya affecting generation yawe nyamuneka ijambo ry'Imana avuga ngo kubaha Imana nibwo bwenge iyo wubashye Imana iwawe haba amahoro iwawe haba umudendezo iyo wubashye Imana abantu bajya bavuga ngo none se ngo ibigeragezo n'ibyabura uri kwisi reka nkubwire ndi umuhamya wabyo Imana ibasha kukubakira akajuru gatoya ukiri kwisi akajuru kamahoro wajye utwari hari abantu benshi batwara imodoka akazamura ibirahuri akabizamura kubera iki arumva nk'umutima wenda kubastinga hanyuma ntabwo ashaka ko abantu babibona iyo umva inshuti yanjye hari akajuru gatoya Imana yakubakira wajye ugenda ukumva wuzuye amahoro asendereye amen muririmbyi yavuze ngo amahoro Yesu atanga ngo ntagira akagero ntarondoreka yaduhaye amahoro nshuti zanjye yaduhaye amahoro yo mu mutima turayagendana yaduhaye amahoro turaryama tukayiyorosa yaduhaye amahoro tuyorosa n'abana twabyaye yaduhaye amahoro abagore bacu turayaborosa yaduhaye amahoro hanyuma ubwo uraje umbwire ngo none se ngo nta bibazo biba mu miryango y'abasenga aha bibamo natwe turabigira ariko iyo bije dutabaza wa mubyeyi witwa Imana tukamubwira ngo byaje ngaho dutabare ufite iyo ufite aho utabaza inshuti yanjye yo haleluya iyo ufite aho utabaza uba ufite ibyiringiro twebwe dutabaza Yesu tutabaza ijuru twebwe ngo ibi byatunaniye kandi akabizamo kandi bigakora bigakunda Yesu ahabwa icyubahiro nari ndimo kuvuga ngo Abisirayeli bageze kuri standard yo kurya abana babyaye ngo bahita bibuka yuko muri Isirayeli hariyo umuhanuzi runa rugendo rw'agakiza ndumaze mu gihe nubwo atari kinini cyane ariko izi experience turazifite aho umuntu waramuhendahenze ngwino dusenge ngwino twinginga Imana ngwino tube mu mwanya mwiza n'Imana ngwino Imana igira ibyo yubaka ku buzima bwawe ngwino Imana iguha amahoro bamwe ukumva nyine yaba yakubashye abwira ngo nzaza kabisa undi wowe wenda akaba yanakutuka ako kanya cyangwa akubwira nabi ariko iyo azagera hano akavuga ati ukumva arahiga telefone uri he pasiteri uri he ngwino kera na kare kw'Imana hari waje hakiri kare rubyiruko rw'izi Imana iduhaye rwiza bene data kw'Imana igihari waje hakiri kare Yesu ahabwa icyubahiro haleluya ye baba we waje Imana ikakubakira urugo rwiza hakiri kare waje ukayibwira ngo uwite kubaka si ubuhanga Yesu ahabwa icyubahiro kubaka si isene ntago ari kashi nubwo njya nkunda kubwira abantu amafaranga ni ibikoresho tuyakoresha yes tuyatunga kugira ngo dukore ibyo dukeneye ariko ubundi amafaranga ntabwo ibyo ukuri koko ntaho bihurira n'umuntu mugiye kubana amafaranga ari ukwayo nawe ari ukwe ariko iyo utegereye Imana ngo ikubwire
wa muntu ashobora kuba yambaye ikoti ry'amafaranga ariko imbere mwami Yesu Imana itwigisha nukuvuga iki wegereye Imana kandi umugisha Imana nawe utanga nukuri wegereye Imana ukayegera Imana yakubwira uri ya muntu mbere yuko mubana none ukagira direction ukagira icyerekezo ejo ntuzagwe mu rwobo ejo ntuzagwe mu kinogo ngo wongere urire Yesu ahabwa icyo ngewe ubundi my character ntago nanezezwa no guselebratinga amezi atatu ngo nzarire imyaka itatu ahubwo jyewe na fightinga muri player nasenga nakwegera Imana muri amezi atatu nkaba nsenga wenda kandi nyine nugusenga nkabwira Imana noho mana ngirira neza hari ahantu ngiye kugera basi kugihe runaka Imana ikazama bagage Imana ikazama ibintu bifatika nkazinjira muri gakondo yanjye nkazinjira mu masezerano yanjye nukuri ari inyuma n'imbere nubakitse Imana iduha ubwenge Imana itwigisha hanyuma nihute ku ijambo twaganiriyeho ngo Abisirayeli babonye byanze bahamagara Elisa bamaze kumuhamagara araza ariko nkundi ijambo ry'Imana haleluya ngo baramubaza ngo muntu w'Imana we bimeze bite ko abantu bamerewe nabi ijambo ryatubwiye ngo Elisa hanura yuko bagiye gukira Already niba bagarukiye Imana niba baciye bugufi n'Imana irabagarukira Hanyuma rero kubera ku Imana ituma abakozi bayo ngo bahamagara Elisa ngo bamushyira hariya baramubaza ngo bimeze bite ko abantu bamerewe nabi uyu mugaragu w'Imana wari connecte n'ijuru wari connecte n'Imana arangije ababwira amagambo akomeye ako kanya babimubarijeho arababwira ngo ejo nk'iki gihe ku irembo ry'i Samaria Haleluya kwirembo ry'Samaria ngwindengwe yifingezi ngwizagurwa shekeri imwe kandi ndengwe byiri za sayiri nazo zizagurwa shekeri imwe umva Haleluya Haleluya Imana ni nziza ndumva Imana inejeje muri uyu mugoro reka mabwire kino kintu Imana yari isa nkaho iregetse kugira ngo Abisirayeli nibagarukira Imana Imana ibaha icyo barimo kwisaba ko kanya. Imana yari iteze amatwi yari hafi aho. Ivugira muri Elisa irababwira ngo ejo nk'iki gihe muri makeye ubwo mungarukiye imiryango irafungutse. Nugarukira Imana imiryango izakinguka. Nugarukira Imana ubuzima buzahinduka. Elisa amaze kuvuga ayo magambo bamwe bakoma amashyi bashima Imana abandi bahimbaza Imana mu mitima ariko ngo havamwo umugabo umwe ubundi kutizera n'indwara kandi disi ngo cyari igisonga umwami yegamira ngo kiravuga ngo naho Imana yakingura amadirishya yo mu ijuru ngo mbese bene ibyo byabaho ye baba we mbega igisonga bega umuntu ukomeye umwami yegamira ariko disi ufashe nka gatestere ugashyira nko ku mutima wasanga sinzi uko namugereranya aravuga ngo mbese ngo Imana naho yakingura amadirishya yo mu ijuru ngo bene ibyo byabaho uburi Imana koko yabikora mbega umutima mu gitabo cya Yeremiya aravuga ngo umutima w'umuntu ngurusha ibintu byose gushukana ngo kandi urwara indwara n'ujya wizera gukira iteka ryose umutima uhora ukubwira ibitazakunda bitazemera ariko ijambo ry'Imana aravuga ngo umuntu umutima arawizeza urawutegeka umutima utinda kumva nimbe n'amatwi wenda amatwi bicamo naho byanyura mukunda ariko byaciye ariko umutima uratinda Yesu ahabwa icyubahiro Imana itwigishe kwizera Imana yongere itwigishe kwizera bene data Haleluya umutima umuntu arawizeza urawutegeka ejo bundi nabwiye ngo Dawidi ari hagati y'ibintu bikomeye ari hagati y'ibintu bikomeye niwe waririmbaga akavuga ngo Uwiteka niwe mungeri wanjye sinzakena andyamisha hafi y'amazi nibiki ayo magambo mwara yasomye Haleluya umutima umuntu arawizeza
ubwo wafashe diplome ushyira munsi y'uburiri mureze ko na depoje kabiri ka byaranze ngubwo ngo nyine ngo buriya Imana izabikorera aho ibishakiye guteze gute ko wagiye kwiga gukora none se diplome ushyira munsi y'uburiri ngo bizagende bite ubwo buriya jyewe simfite n'umuntu tuziranye buriya simfite unsunika guteze ubusa abantu bose basunitswe n'abantu Yesu ahabwa icyubahiro erega kwizera kugusingiriza umuntu kwizera kugusingiriza ugusunika ariko iyo ufashe diplome yawe ugafata ibitekerezo byawe ugafata inzozi zawe ufite warangiza ukaziryamisha zigupfubiramo zirapfuba zigira zite zirapfuba ariko iyo ufashe inzozi zawe warangiza ukazishyira ku isoko reka bariko mbivuga Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Izi nzozi ziwanuzi sunika. Yaba, ayi, asifiwe Yesu. Ariko Imana ni nziza. Umva nkubwire, ubusa za Yosefu zasunitswe mu buryo buri negative. Ariko se ntizasohoye. Wowe utekereza ko ari umuntu uzaza muri Vewiti akaza kubwira ngo byuka mu buriri wawe nurangiza ufate diplome uze ratatu yo kwicaza mu office. No. Haguruka ugira gute bibira bwa mudushakashake haguruka byuka fite udufaranga dukeya uduhumbi ijana nta kintu nakora ibyiza reka njye kuyagura parufe niteri kandi ejo nubona 200 n'ubundi ibitekerezo bizakubwira ngo naya nayo yafate ugende uguremo inkweto nziza uguremo suti bariyo bemeze ko nawe wambaye nibaba we Asifiwe. Hagurukana ko kantu hagurukana ko kabuye basi. Ngite rya buye rya Dawidi ryishe igihangange Goliyati. Haguruka, haguruka wizere, tangirira mu busa busa, tangirira mu bintu bisa nk'ibidafatika. Imana izabibyibushya bifatike. Imana itugirire neza. Asifiwe Yesu. Uyu mugoroba nezerewe Imana. Umva, umuntu urimo kumva ubutumwa bwiza. Umva ikintu ngutumyeho ngutumye ngo bigerageze uhaguruke nuvuge ngo cyagiye n'ibyakunze ibyacyagiye n'ibyacyagiye ndi ku ijambo ndi kuri topic kuri tema ivuga ngo ninde Imana iba mu ruhande Imana iba mu ruhande rwande Imana iyo utagira ngo nze gukoresha iki gihe neza Imana itugirire neza ninde Imana ihagurukana nawe ninde ese nuwaryamye banyamasezerano bwoko bw'Imana reka nkubwire kino kintu ako dufite igihe kinini tuzaganira nabwo amasezerano Imana irayavugika yavugika yavugika yavuga ariko naga amasezerano asohozwa nuko wagiye mu buriri muryame ibyanjye Imana irabizi ubwo yabivuze izana bikora burira nansobanukiwe nta jambo Imana ivuga ngo rihere rishobora kudahera ariko rikazaza ritagifite umumaro hey rishobora kudahera ariko rikazaza nta mumaro rigifite Imana itwigisha Uraje umbwire ngo ni ryari isezerano riba ritagifite umumaro. Ubusa niba uzashaka ufite imyaka 60 uyu munsi ufite 25 abo bantu uzabarera ryari baziga ryari bo bazagucungura ryari. Imana itwigisha. Gukora ni kare. Haguruka kare. Kandi ntago ndi mukuru cyane ariko experience mfite iyo udahagurutse gukora icyo ugomba gukora hakiri kare ubwo nyine izo nzozi zirapfa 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 ubwo nyine izo nzozi